for what, really? Urabona, urabona hari wa mukobwa, tuvuge wenda umukobwa, hari wa mukobwa ufite boyfriend. Anyway, guys, muraho. Mumeze neza. I'm so sorry for just jumping in without even greeting you. I'm so sorry. Ariko mbaye kaza kuri YouTube channel yanjye nibiri mushya cyano. Welcome, welcome. My name is Kwende Tensenjimana. So guys, reka tuvuge kuri wa bakobwa baba bashaka navuga kwigura kugura umutima wa famiye y'umusore bakundana, like urashaka ko mama wa gukunda bashikibe. Hari wa mukobwa ubushaka ko ba sister ba boyfriend be bamukunda bamwiyumvamo ababyeyi be. Umusore narana kwambika impeta, man, really narana ku ntanubwo ntarakudeclara ntaravuga ko uri girlfriend, ariko wagiye mu rugo wabo w'umusore, mama wabo wagiye ubwo ugiye mu gikoni ubajije mama we niba sinagufasha koza ibyombo, niba ari bitunguru urakataguye, niba ari ugukoropora koropa inzura kubuye ugize ute. For what? Really? Utekereza ko benshi baba batekereza ko maybe familia ye ninkunda, ababyeyi be nibankunda, abashiki be bakankunda, barahita babona ko ndi the right girl for their son, barahita babona ko ari njye mukobwa ukwiranye n'umuhungu wabo nyine, you know. For what? Njyanago, I mean, familia y'umusore ni igomba kuba glad for having me. Niba bagomba just kwishima, gufiringa lucky ko bamfite. None wowe nturi sure about you, urukundo umusore agukunda hanyuma ugiye no kwigura kuri famiye. Mara fact nta nubwo ari famiye y'umuhungu, abashiki be cyangwa se ababyeyi bugomba kugukonvinsinga kuri wife material. For what? Because after all ntabwo uzabana na famiye y'umusore, ntabwo mama ushaka kwemeza kuri umugore koko ari we muzabana. No, we banza ukonvinsinga umusore ni ugomba kubanza kuba sure koko uri wife material, uri the right woman for him, you know, not just famiye ye, kubera ko babyeyi be bashobora kugukunda ariko umusore atagukunda. Kandi rega, news flash baby, bagukunze as long as ukiri mu buzima bw'umusore wabo, kubera ko umusore nimutandukana nagukatira akaba present undi mukobwa, guess what they are going to do? Nawe bazamukunda, nawe bazashyigikira. Donc ntabwo niwe bakunze, ni support bari guha umusore mu byiza no mu bibi, kuko ntaho bamushyira nyine, ni umuhungu wabo, so baramusupportinga muri relationship arimo, yaba iri serious cyangwa itari serious, byaba biri realistic or unrealistic, you know. So don't think ko gukomeza kujya koza ibyombo by'iwabo w'umusore ku babyeyi, niba bafite pati urashyashyanya urazindutse uragiye ukataguye ibitunguru. I'm so sorry. Nakunze umugore w'umuhanga wavuze ngo if he doesn't claim me, nobody gets claimed, okay? Niba nanjye ubwanjye ntazi title mfite, niba ntazi niba ndi fiance cyangwa ndi just girlfriend cyangwa just hook up or something, niba nanjye Trump niba nanjye Trump present, nanjye ntabwo nzamu present. So kubera iki ujya wikwigira umuslave wa famiye y'umusore ya boyfriend wawe ngo ugende ushyashyane buri kanya ubishaka kuvugana na erega? Hari umuntu wigeze kumpora ngo ntabwo nasubize message ye, you know? She was my brother's girlfriend. Ariko it's a long time ago, okay? Hashize igihe. Akavuga, hey, mushiki wawe ntabwo mvugisha, mushiki wawe na... Nanjye ndi gucasinga dreams zanjye, man. Nanjye ndimo ndirukanga ku buzima bwanjye, ndimo ndarwana n'ubuzima bwanjye. So, uratekereza ko every day, buri muntu wese na brother wanjye si mvugisha buri munsi nkanswe wowe? Nkanswe wowe njye nkwandika ngo njye nkwandikira buri munsi, hey umeze ute, none se tujyane gushopinga? Uracyari just girlfriend, nta nubwo uri fiance, you know. Ejo mushobora ku breaking up, nubwo atari byo mbifurije, ariko nanone wikumva ko wishyira kuri pressure bashiki bezo yo kukuvugisha buri munsi, ababyeyi be baguhamagare cyangwa se nawe ukaba washyashyanye mama w'umusore, urabyuka mbere y'uko nahamagara mama wawe, uri guhamagara utekereza ko ari nyoko bukwe w'igihe kirekire, ari your future mother in law. You are not even sure, girl. Wibuke ko urutoki rwawe ntaki nta mpeta irajyaho, and I'm so sorry. So niba ataraguclaiminga umusore, kubera icyo ujya kwiclaiminga umusore, uratekereza ko kukwambika iyo mpeta niba abona koko uri wife material kandi akaba ari ready for marriage, uratekereza ko byamunaniye? Ku buryo ujya kwigura muri famiye kugira ngo babanze bagukunde, bibustinge byihutishe decision umusore agomba kugufataho? Come on, no, famiye y'umusore niyo igomba kuba
feeling lucky ni igomba kuba glad for having me niyo igomba kwishimira ko actually umusore wabo yatomboye eh apana just kugenda kwi I don't know ntabwo ari kwiyumva cyane ariko nge ntekereza ko nashobora kuba ari umusore kuko gusa amwingingiye kubana nanjye cyangwa kuko ngomba kwigura kuri familia ya ntabwo nshobora kubana n'umusore uda feeling lucky for having me okay ngo twese tugomba kwishima kubera iki se nge ngomba kwi nge ubwanjye sinishimiye umusore ntabwo ampa buri kimwe cyose nifuza ntabwo ari like ntabwo ari usibye kuba mukunda gusa nanjye ubwanjye ntabwo unanese kubera iki wowe wihenda I mean kubera iki ugomba kujya gusacrifices kujya gusacrificing your needs niba umusore ubona ta meetinga needs zawe kubera iki mwakomeza kugumana no umusore agomba kuba feeling lucky to have me nanjye feeling lucky to have him apana just kuba ari wewe wari wowe wishimye kuvuga ati oh my god he is so handsome tall and dark ariko nta kindi mukura No. Baby girl, forever need ya kirekire muri marriage. You can't marry someone who feels like, I don't know, you can't be at someone's mercy. Come on. Who does that? No. Ahubwo umusore ni ugomba kuvuga ati, baby, uratekereza se babyeyi bawe bazakuma. Yes, no, I didn't go to a couple of too expensive. And I'm here. Koko, a meeting a level. A meeting standards are come on. Okay, now I'm going to come up yumba nibitekerezo byanjye. We love you so very much. Now buta. Bavuga ku bwiza bw'umukobwa bumugezi bwami uburanga bwawe ukugaragara ukuseka bifite igisobanuro gikomeye mu buzima bwawe bwa buri munsi mu bwiza ukuri hari imiryango myinshi uburanga bw'umukobwa bw'umudamu bushobora kumufungurira none kuki wakwicupiza kandi Fanity NN makeup studio hari ku bwawe ushaka gusa neza ku munsi w'ubukwe bwawe umunsi utazagaruka na rimwe mu mateka yawe ushaka ka makeup kadakabije kandi keza kuri bridal shower yawe kuri baby shower yawe cyangwa se kuyindi special occasion yariyo yose gana Fanity NN makeup studio sibyo gusa kandi tubafitiye nibindi bikoresho bigendanye n'ubwiza birimo makeup head wrap ndetse nibindi dukorera muri chic flow ya mbere mu muryango wa A007A ushobora kandi no kutubona ku murongo wa telefone ariwo 0782 64 05 90 cyangwa se 0788 67 06 690 ni karibu.